hanyuma ikibazo nari mfite tumaze iminsi turi abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga cyane tubona ikibazo cy'u Rwanda na Congo. Congo ikavuga ngo ibibazo ifite biterwa n'u Rwanda, u Rwanda narwo rukabihakana rukavuga ko rufite ikibazo cya FDL. Hanyuma bakavuga ko dushobora kuba dutera wenda inkunga mutwe M23 kubera ko dufite ikibazo muri Congo cya FDL. Mu by'ukuri ndagira ngo twebwe turi aha ngaha tuhave nibura ari ikintu ishusho tubonye kuri icyo kibazo tugisobanukirwe, twe kumva ibyaha nimo kutubwira ku mbuga nkoranyambaga cyangwa ibyo tubona, ahubwo wowe ubwawe utwihera ukuri kw'ibihari, tubone urubyiruko ngo dukwiye kumenya iki, dukwiye kujyana n'iki kuri icyo kibazo. Intambara ya ngira ngo reka tuyirangize kuko hari abandi bari bayibajije. Iyi ntambara ya M23 wamubona ifitanye amateka direct na liberation struggle yacu. Uyu ukurikiranye umuzi ukuvuga ngo ugende ugere ku muzi w'ikibazo usanga ifitanye amateka na liberation struggle yacu. Niko bimeze. Abantu bagerageza gukemura ibibazo nk'ibirangire ntibive mu nzira international community na n'ibi bihugu umwe byo muvi inama tujyamo. Impamvu ibibazo bitarangira ntibirangire nuko nta munsi n'umwe ikibazo gikemurwa from its roots, bakemura mu buryo buri superficial bwo hejuru, ibibazo bikongera bigasigara hasi. Impamvu ikibazo cya M23 gishamikiye kuri liberation struggle yacu na mbere yaho ndetse kikarinda kigera no mu history y'ubukoloni, nuko kare agace ka North Kivu, Rutshuro na Masisi na agace historically gatuwe n'Abanyarwanda bose hamwe bageze nko muri miliyoni esheshatu. Bavuga ikinyarwanda, ni Abanyarwanda, ni wo muco wabo, nta naho dutandukaniye nabo, nta kidutandukanye rwose na gato. Ari ugucuranga inanga, ari ukuvuga imigani, ari ukumateka, they are the same people, we are the same people. Ariko abakoloni bagabanya imbibi z'u Rwanda na Congo, naho ngaho barabakase babarekera babaha Congo. Kimwe nk'uko abagisoro babakase bakava kuri Musanze bakabaha Uganda 1910. Ariko mwibuke ko twebwe nk'u Rwanda impamvu badukase gutyo bakatwara n'abantu bacu n'ibice by'igihugu cyacu nuko twebwe twari twarakoronijwe n'Abadage, tutari twarakoronijwe n'Ababiligi. Kandi mu ntambara y'isi Abadage baratsinzwe, kandi muri aka karere Abadage batsinzwe na coalition y'Abongereza n'Ababiligi. Ni ukuvuga ko Abadage batsinzwe kandi two twari ku ruhande rw'Abadage, twari abakoronijwe n'Abadage, n'ingabo zacu zararwanaga ku ruhande rw'Abadage bagatsindirwa hariya Nyamasheke na Rubavu na Karongi. Ingabo zacu zaragiye, zimwe zahunganye n'Abadage, izindi ziradizatinga gute. U Rwanda rero rwagombaga kuba punished ukuntu, ibice byarwo bimwe biratwarwa nyine turaceceka. So iyo demographic dispensation ituma Abanyarwanda baba muri ibi bihugu duturanye. Uganda hariyo benshi, ni nka miliyoni esheshatu zirenga, Congo hariyo miliyoni esheshatu naho. Ibyo ngibyo bitera ikibazo mu karere, kubera ko mu karere hari igihugu cyitwa u Rwanda n'Abanyarwanda bavuga ikinyarwanda n'umuco nyarwanda, ariko hakaba n'Abanyarwanda bafite umuco nyarwanda n'ururimi nyarwanda bari mu bindi bihugu, kandi abo bantu bagasa naho bashaka kwegera u Rwanda kurusha ibyo bihugu barimo. Ibyo rero kigatera ibyo bihugu insecurity. So rero ibibazo byaje kuba bibi cyane XFAR n'interahamwe bambutse muri Congo. Bambutse muri Congo genocide bagomba gukorera hano bayikoreye hakurya barayikomeza. Habaho impunzi zivayo zihunga, impunzi z'abatutsi zirahuka zivayo.
efudereri rahaguma muri izi ntambara twarwanya na Kongo z'urudaca izinavugaga zirimo za kitona n'izindi leta ya Kongo yakomeje ikoresha efudereri iyiha intwaro ikayiha imbaraga efudereri iragendera komera muri rucuro na Masisi ku buryo abavanywe mu byabo muri Masisi na rucuro batashobora gusubirayo baba impunzi hano aba bakomokaho batangira urugamba rwitwaga CNDP 2009 baratsindwa M23 irongera irazamuka 2012 na 13 iratsindwa ariko ikibazo nticyarangira irongera itangira ejo bundi ahangaha 2017 hatangira indi ntambara so ikibazo kiri hariya gikomeye cyane ni ikibazo cya nationalite ni ikibazo cy'uburenganzira bwabo bwo kugira iwabo ni ikibazo cy'uko leta ya Kongo ya perifarinze gukora indi mitwe irimo FDLR ikabirukana iwabo niko bimeze ariko uko dynamics zigenda zihinduka ikibazo cyahariya kigenda kiba mu complex abo navuze miliyoni 6 bari hakurya nta nubwo ari abatutsi gusa no abatutsi bo barahunze nta nubwo bari ariko ikibazo gihari nuko umuntu wese uvuga ikinyarwanda noneho Kongo yaramuhindutse uvuga ikinyarwanda wese Kongo yaramuhindutse so bamwe ikabakoresha abandi ikabahinduka nta nuri mu ngabo bakamutoteza abafungwa bagafungwa abitwa bakitwa ku buryo ubuko bimeze ni ikibazo cyitwa abarwandofone na leta ya Kinshasa so rero ntabwo ari ikibazo cyoroshye ni ikibazo kiri complex nta ushaka kujya muri rutsi zacyo ngo agisesengure akige neza ariko wenda ubwo gifite abakirwanira biragenda byumvikana ubu M23 wahirwaniye cyane biragenda byumvikana ubibazo byumvikana niyo mpamvu consensus hari haba mu international community no mu region nuko bagomba kuganira ikibazo kigakemuka politikare binyuze mu biganiro kuba habira genocide iraba koko bariho barica abantu ariko u Rwanda se rwajyayo itari twa genocide u Rwanda rugiyeyo ku mugaragaro ni ukuvuga ko rwaba ruteye Kongo rwaba rwivanze muri Kongo kuko kugeza ubu nta wundi uyita genocide nubwo iriho ari genocide iba kubera conspiracy y'abazungu na ignorance y'ibindi bihugu no kutabyitaho nta wubyita genocide mu gihe u Rwanda rwo nyine ariko rwaba definize icyo gihe isi yose ntabwo yabyemera ko tugiye guhagarika genocide ahubwo bavuga ko twagiye gutera Kongo so the actual picture rero ni uko nguko imeze ni amateka aturuka ku mateka akomoka hano mu Rwanda aturuka mu bukoloni aturuka uko abanyarwanda bisanze hariya uko bahahunze n'uko batotejwe na leta za Kongo zitandukanye ubona zisa naho zitabemera ko abanyarwanda bakwiye gutura hariya urebye niko bimeze kandi atari umututsi gusa buri munyarwanda wese uri hariya wese afite ikibazo n'abagerageje kujya muri politiki ubu nta n'umwe uri muri iyo politiki ya Kongo bose babashyize ku ruhande so ni ibibazo rero bizatinda njye mbona atari intambara izarangira vuba ishobora kumara imyaka myinshi cyane ishobora kumara n'indi myaka 20 cyangwa ingahe ntabwo ari intambara izarangira vuba cyane kuko iyo hari ikibazo kiri ideological hari vacuum ya leadership ntabwo ibibazo bikemuka kandi ibyo bibazo bibiri nibyo biri hakurya muri Kongo ikibazo kiri ideological ikibazo cya leadership so ntabwo rero bya ari ibibazo bizarangira vuba